Yes, nitwa Umoza Kim. Tugiye kuzajya tubana mu kiganiro Pep Talk. Aho tuzajya tuganira n'abantu bamwe na bamwe bafite aho bavuye ndetse n'aho bageze muri ubuzima bwa buri munsi tubayemo. Mu buryo bwo gufasha sosiyete nyarwanda. Ikiganiro kikazajya gica ku Ireme TV online. Buri wa gatanu saa munani. Stay in touch. Kaze nk'uko musanzwe mubimenyereye tubazanira abantu bafite aho bavuye ndetse n'aho bageze muri ubuzima bwa buri munsi tubayemo mu buryo bwo gufasha sosiyete nyarwanda. Uyu munsi rero twabaze ni umutumirwa, reka tumwakire atangire anatwibwira ikaze. Urakoze cyane. Nitwa Ntare, nkaba ndi umuntu ukunda umuco nyarwanda, wawukuriyemo kandi muri iyi minsi unawukurikirana cyane. Ndumva ari ibyo bindi, turakomeza tuganire. Ntare, urakoze cyane, utubwiye ko ukunda umuco nyarwanda. Twibwire nyine nk'umuntu ukunda umuco nyarwanda cyangwa uba mu muco nyarwanda cyangwa utwibwire nyine birambuye. Urashaka nsakara ingamba cyane? Burya ni ingabo y'inganga ritsimbura ariho umwanzi yashinze ibirindiro nkagwamo nkamurengeje imbibi z'u Rwanda. Abo twataramonye bamporera guhiga kuko ni ingabo y'icyeza yize imitima y'ibishagasha. Burya ndi Ntare ahubwo rero. Guma niko bavuga cyane. Ntare, ikaze mu kiganiro Pep Talk. Dutangira ndagira ngo tubwire, ese uduhe urugendo rwawe muri gakondo, ese byaje bite, ubyumvishe mote, mbese muri make? Ntuze rero ibi bintu kugira ngo bizemo ntabwo ari ibintu byajemo, ntabwo ari ibintu byaje ahubwo jye nabyisanzemo kuko jye nibyo nakuriyemo. Urabona amateka yabaye muri iki gihugu, abantu benshi ntabwo bakuriye, ntibavukiye mu Rwanda. Hari abantu bagiye bava hanze, ariko hari n'abari mu gihugu bagiye bahunga. So ababyeyi banjye rero barahunze, jye mvukira hanze. Ariko mu kuvukira hanze, ababyeyi b'abanyarwanda icyo gihe bajyaga bikoranya bagahuza abana, bagahuza n'abandi bantu basa n'aho bari bisumbuyeho gakeya ariko batazi iby'iwabo mu Rwanda. Noneho tugahura bakatwigisha kubyina, bakatwigisha kuririmba, bakatwigisha kuvuga Ikinyarwanda. Bamwe ntabwo bari bazi Ikinyarwanda kubera ko twabaga twarakuriye mu mahanga nyine. Tugakurana n'abana bavuga Ikinyamahanga, natwe tukavuga Ikinyamahanga. Ariko hazaho iyo gahunda, bikaba ngombwa yuko twese tuvuga Ikinyarwanda n'abatakizi bakakigiraho. Noneho rero ngiye ku myaka itanu nibwo ninjiye muri ibyo bintu. Tutangira kwiga tubyina, twamara kwiga kubyina bikavaho tukajya mu kwiga nyine kuvuga icyo Kinyarwanda kugira ngo tuzatahe turi Abanyarwanda tutari Abanyamahanga. Byavaho kwiga icyo Kinyarwanda bakatwigisha kuririmba. Muri make jyewe nakuriye muri ubwo buzima, bigera aho tuza kuza kugera rero hano mu Rwanda turataha ubwo inkotanyi zari zimaze gufata kino gihugu. Hanyuma turataha, tumaze gutaha rero urumva kuko twahageze hasa ibintu bitaramera neza, ibyo byo kutwigisha ibyo bintu bisa n'ibihagaze. Noneho kuko twa turi mu Banyarwanda dutangira kubyiga kuko twumva abandi bana duturanye uko bavuga, uko abantu bakuru bavuga. N'umuntu mukuru mwahora akakubwira ati bavuga batya, wavuga ikitari cyo, akakubwira ati bakivuga batya cyangwa se bagikora batya, cyangwa wakora nk'akantu ukavuga ati ibyo bintu ntabwo ari iby'umwana w'umunyarwanda. Umwana w'umunyarwanda akwiriye kuba yitwara atya, akwiriye kuba avuga atya. Tubikuriramo rero, ariko hari aho byageze dutangiye dukuze tugiye mu mashuri, hari aho byageze nsa n'aho mbivuyemo nza kuza kujya mu muziki,
w'ikizungu cyo giye hari nko muri 2003 mama nibwo yanjyanye muri korali abantu benshi buriye baririmbo uzacunge neza uzasanga baraciye muri korali tujyeyo rero ndaririmba muri korali nk'imyaka nk'ine ariko urumva kuko tuba twaragiye turabana rimwe na rimwe arigiye ubutazi n'ibyo urimo ariko aho ngereye muri secondaire noneho ninjiye mu muziki w'ikizungu neza byo ni by'agakondo sa naho mbigiye ku ruhande hanyuma mbigiyemo koko ndasoza secondaire njya muri kaminuza ngeze muri kaminuza noneho mbona umuhanzi byeruye kuri ugiye kuri YouTube channel y'umuntu bita y'umuproducer bita Future Record kirango yemberuka kera sinibuka nuko bitwa hariho indirimbo zanjye ntabwo ariko nabigiyemo igihe kinini kuko urumva maze no kurangiza secondaire noneho nahise none kwa kuni murangiza secondaire mugasa nababuza akazi nahise njye muri nahise nsubira mu itorero nyuma y'imyaka yandi nakubwiye tukiri hanze mpita njye mu itorero ndongera mbisubiramo gutyo ariko nkajya mbivanga no kujya kuririmba ikizungu nkaza no muri gakondo bigeze aho kubera ko cya kintu nakubwiye ngo nicyo nisanzemo ntabwo ari ibiyaje gakondo iganza ikizungu mba nkivuyemo niyo kugera n'uyu munsi ubu ngubu nsa naho nabyinjiyemo neza kuko ubu nkora ibintu by'ubuhuza bw'amagambo undi umuhuza w'amagambo cyangwa se master of ceremony MC yego uyu munsi ndi MC ariko ejo wowe ushobora kuzajya gukora ubukwe ari jyewe bagusaba bashobora uriya musaza papa w'uriya muhungu azaza kunsaba ninshaka nzamuguha cyangwa mukwime ubwo rero ni ibyo ndimo ariko nkaba ngira na gakondo groupe sohora abageni ndetse na rimwe na rimwe hari igihe njya ngira ukuntu mpuza abantu tukicara tukaganira ku bintu bijyanye n'umuco nyarwanda n'undi wese urimo kubyumva wumva wafatanya nanjye kugira ngo uyu muco wacu udacika uzaze nawe untere ingabo mu bitugu kugira ngo dusigasire kino gihugu yego kitazacika ntare urakoze cyane niba numvise neza wakomoje ku kintu uvuga ko wigeze gukoraho injyana ya nabyita secular ariko ukaza gusubira muri gakondo kubura akazi ese ni wasubiye muri gakondo kuko wenda hari harimo ibiraka runaka ko iyo umuntu ashoje kwiga abakeneye udufaranga dukeya iki wasubiye muri gakondo kuko wari ukeneye ibyo biraka bizaguha amafaranga cyangwa nsobanurira muri make ibyo bintu biri navuga ngo ni igice impamvu mvuze ngo ni igice ni 50-50 ngiye gusubira muri gakondo nakubwiye ko natangiye njya mu itorero kubyina ntabwo natangiye ndirimba nawe ngiye kubyina njye nabyiniye mu itorero bita indahemuka yego noneho umuntu arambwira ati ariko se ati kumbona ushobora kuba washoboreye kubyina ikinyarwanda kandi hari abandi bana mungana wazaje ugafatanya nabo noneho nibuka ko twigeze tubikoraho kera ngenda ari nko kujya kuryoshya kwa muri cya kinyarwanda cy'uyu munsi ngenda ari nko kujya kuryoshya ariko ngezeyo byarandyohanye koko nsanga ntago babyina gusa ahubwo iyo ubyina ukuramo n'ubuzima hari abantu benshi hari nk'abantu twiganye kaminuza biyishyuriraga kubera kubyina ariko icyo gihe ntabwo abantu babyumvaga icyo gihe wumvaga ko umuntu ubyina babitaga ngo ni ba sagihobe uyu munsi bamufata nk'umuntu w'ikirara wabuze icyo akora ariko abantu babikoze bafite intego barigaga twa dufaranga duke bagenda babonamo icyo gihe n'ubukwe bwabaga ari bwinshi cyane ntabwo
meze nk'uyu munsi COVID yajemo noneho kuko babyinaga buri wa gatanu buri kuwa gatandatu buri ku cyumweru ugasanga utwo dufaranga aragenda twegeranye tukamwigisha hanyuma rero ubwo ugiye nsubiramo ngiye kwishimisha nk'uko nari mvuze mu mwanya ariko ngeze musanga harimo n'ubuzima usanga ni n'ahantu ugera niba ari ufite n'ibibazo ikibazo ntikivaho uze kubyumva neza ikibazo ntikivaho ariko hari ukuntu wumva uruhutse muri wowe kandi buri cyo tuba dukeneye cya mbere ni ukuruhuka mu mutwe hanyuma noneho tureke no kumva uruhutse hari n'abantu uhuramo nabo ugenda uhuramo n'ibitekerezo ukabasha gukura mu mutwe iyo wagize amahirwe ukajya mu itorero rifite intego kandi rifite abantu bakuru uragenda ukajya ku murongo ariko iyo ugiye mu itorero ribi urayoba amatorero muri iyi minsi ngenge ndeba ababyinnyi b'uyu munsi abenshi ni abantu batari mu murongo buriya iyo mvuze ngo batari mu murongo hakubiyemo ibintu byinshi ntabwo ari ngombwa ngo ngende vuga ngo iki ariko batari mu murongo cyane ko twebwe kirya gihe twagiye tubikora ari ukubikunda wumva kubikora ari ishema ariko uyu munsi ni amafaranga iyo ukorera ikintu ari amafaranga ukeneye gusa nta nubwo unabikora neza ubikora kubera ko wumva nyine ari indonke ushaka iyo ya ndonke itarimo urabireka iyo ubiretse rero biriya bisobanura yuko ntabwo iba ari impano yawe yego hanyuma ubwo rero naje kubisubiramo warumbajije uti wasubiyemo kubera agafaranga cyangwa wasubiyemo ntabwo nasubiyemo ubwo nari mvuze ngo ni 50-50 kuko nasubiyemo nzi ko ari kujya kwishimisha ngezeyo nsanga harimo ubuzima numva noneho mbikundiye icyo ubwo rero mpita nkomerezaho nuko byaje yego twese turi urubyiruko arareba akabona muri iki gihe ibintu bihitinze cyangwa byite gute ibintu bigezweho cyane ari ibyo hanze imbyino zo hanze indirimbo zo hanze akareba akavuga ngo ese gakondo niyo yaba afite iyo mpano azi kubyina azi kuririmba iki kibazo mbajije nakaba nkibaza abantu bifite mu nshingano niba hari umuntu ubifite mu nshingano nkurikiye ngiye ndagira ngo iki kintu muzakirebeho uyu munsi baravuga ngo reka dushishikarize urubyiruko ngo ni rwo Rwanda rw'ejo ariko kwibagirwa ko ruriya rubyiruko rufite aho ruturuka hari ingo ruturukamo hari ababyeyi bakabaye bababwira icyo kintu kuruta uko baza kukirebera hano kuri iyi TV yanyu bo banakibabwira kikumvikana kuruta uko baza kukireba hano ariko se ba babyeyi bo inshingano zabo barazikora ese inshingano zabo bo aba babifite mu nshingano njye ntekereza yuko baba bakabanje bagahera mu babyeyi bakabwira batabana mubabwire gutya na gutya turabizi leta yacu yagiye ikora ibintu bikomeye kandi bigerwaho ibintu tutatekerezaga ko yakora yarabikoze niba yarazanye mitiweli abantu batayumva bakayumva niba yarazanye izi za 9 years abantu batazumva bikarangira bazumvise niba yaravuze ngo yavuga ibintu byinshi bikomeye twe twabonaga yuko bidashoboka ariko bikarangira bishobotse biranoroshye cyane rero biranoroshye niyo mpamvu ndaho mbwira abantu babifite mu nshingano ngo iki kintu muzakiturebereho kuko nimutakireba uru Rwanda ruraza kurangira rwabaye Amerika uru Rwanda biraza kurangira rwabaye Jamaica uru Rwanda ruraza kurangira rwabaye amahanga tutakizi niba ari u Rwanda tutakizi niba ari abantu babifite mu nshingano bahere mu babyeyi nk'uko bashyira bakagura bakababyeyi leta nishyireho ikintu gituma ababyeyi bongera kugarura umuco uriya muco nugaruka bizatuma n'abana bawandura niba umubyeyi aza ndaguha urugero
n'umubyeyi ajya nko kujya gusenga n'urugero cyangwa agiye nko gusura abantu ku gikono ukabona akubisemo nk'akamini kageza afite umwana w'inkumi afite n'umwana w'umuhungu wenda bageze nko mu myaka nka 12-15 aho abo bana bariho barabireba uriye mwana we nabireba ubutahwe najye kwambara ntago azambara kageza ahubwo azazamuraho gato azazamura kari hejuru yako nyina yambaye mvuge ku mupapa umupapa buryo impamvu uvuze no ku mupapa mu kinyarwanda baravuga ngo ukomye rusyo akomaninga urakoze cyane akomaninga sire mvuge ku mupapa wowe mupapa ugenda ugataha ijoro ufite umwana w'umuhungu areba ugataha wasinze wazukanabwira na nyina w'uriya mwana nabyo abyumva uriho urazimiza u Rwanda uriho urazimiza u Rwanda kuko wa mwana nyine baravuga umwana baravuga ngo umwere w'ibukuru ubuki wakwiriye hose niba umwana yarebye ibyo se yakoze yumva ko ari icyo nyine ko ariko bikwiriye yumva ko ari bwo buzima nawe je azabikorera umugore we nashaka umukobwa niba yabonye nyina yambaye akageza ha ejo wakamara akazamutseho gato azumva ko ariko ari wo muco niyo mpamvu navugaga rero nti abantu bafite mu nshingano bahere mu babyeyi urubyiruko niba narwihorera njye narwo nkireba ku rubyiruko nibarebe ababyeyi bagende barebe ababyeyi babanze babigishe niba mara kubigisha ababyeyi nabo bazahindukira bigishe abana babo naho uyu mwanya ugiye gufata umwanya ngo ugiye kwigisha abana utarebye ku babyeyi ntacyo wabukora ni nka kwa kundi ndabyita ngo iki ni nka kwa kundi reka dufate urugero nko guhinga urwiri abantu bazi ibijyanye n'imihingire urwiri niba muruzi iyo urimo guhinga ugahinga hejuru ugakata urwiri hejuru ntuhinge hasi ngo urumaremo ejo urwiri rongera rukamera mu yandi magambo bivuze ngo nitubwira bano bana baraza tubashyire nk'ahantu habereye amahugurwa tubigishe batahe bafashijwe ariko nibagera mu rugo ababyeyi barongera babushyire mu bya bindi rwa rwiri rwongere ruzamuke ubwo rero ugiye icyo numva nakora nako navuga kuri kiriya kibazo wambajije uti urubyiruko ni iki twarushishikariza kugira ngo rukunde umuco urubyiruko ntacyo kurubwira ruhari icyakora urubyiruko rufite ubwenge rwumva ibyo mvuga nawe wabikora wahinduka wasoma ibitabo uyu munsi internet zaraje ushobora kujya ku ntuzi ukavuga se ukajya kuri internet ukavuga u Rwanda kera rwarubayeho rute abantu bari babayeho bate ubundi umunyarwanda kazi nyawe yarakwiriye kuba yitwara ate ese umunyarwanda umuhungu we yagombaga kuba yitwara ate bitewe n'imyaka ndimo icyo kintu urubyiruko narwo ntiruze kugira ibyo rwitwaza ngo nuko navuze ku babyeyi naho muharebe namwe mugende musome hanyuma rero ababifite mu nshingano mugaruke ku babyeyi ababyeyi nibo bafite uruhare runini cyane kugira ngo abana babyara bagaruke mu murongo maze bagarure u Rwanda ya urakoze cyane ntare ase tugende ku bintu bifatika cyangwa bigaragara gakondo yaba yarakumariye iki muri iyo myaka yose bimazemo gakondo se ubu navuga ko ikitamari yari iki icya mbere hari icyizere ugirirwa utakabaye ugirirwa bitewe n'umwanya ubuhagazemo nk'ubu se nigeze gukomozaho ndakubwira ngo ndumuhuza w'amagambo umuntu yakugirira icyizere ko ujya guhagarara imbere y'abantu hariya ukabwira abashyitsi be nta bundi bumuntu akubonamo nta kandi gaciro akubonamo ntibishoboka ubwo rero yewe ikintu gakondo yamariye ni ibintu binini ari mu buryo ufatika
ari no mu buryo bw'imitekerereze yarakimariye kinini kuko hari byinshi nageze nk'ubu sijye kuvuga ngo duhe ingero nta kibazo ingero rero kunumva ushaka kundebera muri konti se ushaka kundebera kuri konti ubwo nabyumvise rero ushaka kuganisha kuri konti yanjye nayo nkubwiye ariko icyo nakubwira cyo icya mbere nk'ubu ngubu mfite n'akandi kazi ariko nakubwira ko gakondo ari inyinjiriza kuruta ku kazi nkora nubwo ubona turi muri covid ako kazi niko kamfashije ariko ubu ngubu aho kugira ngo ndeke ibi nkora bya gakondo nareka kariya kazi urakoze cyane rero ntare watubwiye ko uri umutoza utoza kuririmba najya umucishiriza akantu gatoya k'indirimbo ya kinyarwanda kakuri hafi nta kibazo sekonzi twinshi urashaka nk'akahe koko kakuri hafi ko wumva kari hafi bari kuma nta kibazo reka nivugire ako twahereyeho batwigisha Yes, nitwa Umoza Kim. Tugiye kuzaya tubana mu kiganiro Pep Talk. Aho tuzajya tuganira n'abantu bamwe na bamwe bafite aho bavuye ndetse n'aho bageze mu buzima bwa buri munsi tubayemo. Mu buryo bwo gufasha sosiyete nyarwanda. Ikiganiro kikazajya gica ku Ireme TV Online. Ku wa gatanu saa munani. Stay in touch.